ndagira ngo muhanurire imana ambiye ikintu gitangaje ndatangara imana irambira ngo imodoka nintangiye ubuzima reka dushimire umushumba wabikoze minyoni agafungura ubuzima bwawe gutunga imodoka yarakoze cyane ariko igihe kitari kinini imana igiye kuguha jipe ndende nini nshya nkuko iri yari nshyashya imana igiye kuguha imodoka ya miliyoni zigera muri 35 imana irambira ngo ntabwo uzatura mu nzu iciriritse ugiye kuzubaka inzu ya etage mu iki gihugu kavuga ariko mana wanciye iki ndashimira imana itarobanura ku butoni nta mashuri ariko mana mureke mbabwire imana itanga ibisubizo byo nago bizana imana nzakorera imana nta kintu na kimwe cyatuma nakorera imana nta kintu na kimwe imana izakomeze kunshoboza igihe cyose mpora nibuka amateka njya nibuka njya kuvumba umuceri ngasezera inshuro zirenze 10 kugira ngo bangarure bampe umuceri ariko uyu munsi ngo sindi kurya umuceri ngo ndi kuri regime aka kanyara bakavuga ngo baduhaye amezi turi i Kigali bagatungurwa no kuba twahabonye gakondo none uyu munsi wo mfite n'imodoka aho irasa n'iyi myenda nambaye muri iki gihe amavuta yawe utayakunda kireka afite satani yaba afite igihe kuko imana igushyize mu gihe cyawe nta uzakigukuramo nta uzakikwamo rero tumwakiraye ubwuzu umunezero ishimwe turashima imana ikuduhaye turashima ku Rwanda rufite abakozi basize bari anointed basizwe bameze neza mugaragu mushakazi w'imana aba bantu twese niwe twari turindire ngo tugaburire maze turabizika imana aguhaye reka sabe Johnson ngwino umusagize imana ngwino umusengere maze ahantu uko yategetswe imana guha umugisha gabo imana nziza ikiringiro byacu papa wacu ugenga ibihe isaha nk'iyi wari uyizi udutegurira ikintu nk'iki udutegurira umwanya nk'u mwamba wa buzima unayetawala mfalme mwenye nguvu na mamlaka mokoze unayeratibu majira na nyakati haleluya mtoto wako ameitika amekuja kwa ajili ya watoto wako mwamba wa uzima ninakuita haleluya farma mwenye nguvu tamalaki mfunike kwa damu yako ile inenayo mema bwana wa neema neno lako litokalo kwako nasema neno lako ni kama mvua inyeshayo nalo halitarudi bure bali litatenda sawasawa na mapenzi yako mfalme mwenye nguvu uliojaa neema ndakwinginze igitere cy'amahanga reka ineza yawe reka ubuntu bwawe reka imbabazi zawe reka gukomera kwawe kugaragare ku mukozi wawe ushimwe kucyo wamuhaye kuduha urakoze papa bana natwe kandi ubane nawe kuko wamugize kugira ngo mwaka kanya atugaburire ibyaturutse mu biganza byawe atugaburire ibyaturutse mu maso hawe atugaburire ibyaturutse mu mutima wawe urakoze igitere cy'amahanga turagushimye ishimwe n'icyubahiro n'ibyo papa tugukomeye mu mashyi urakoze yesu ashimwe haleluya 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 ndanezerewe nshimye imana iciye inzira ngatambuka kandi ikomeje kundindira muri ubu buzima imana ihabwa icyubahiro nshimiye mwebwe mwese mwemeye kuza gusangira n'imana mukaza kugira ngo musangirire n'imana kuri aya meza imana ibahe umugisha kubwo mwihariko ndashimira umushumba wantekerejeho akantumira
uyu munsi akaba yampaye ikaze nyakubahwa nishimiye ikaze mwampaye kandi ikaze mwampaye nanjye ndaribifurije mu bwami bwo mu ijuru nshimiye Imana kuboneka mu iteraniro ry'abera niba hari ikintu kinezeza ni ukuba mu iteraniro ndahandi hasanzwe wagira ngo ntabwo nzi kuvuga ariko iyo ndi mu iteraniro ry'abera abambonyeho bwa mbere nitwa Vestine Nyirapasika anyuma ndi umugore ufite umugabo n'abana bane ku izina ry'icubahiro ni mama Baraka ndi umukristo mu itorero rya DPR anyuma ndi umunyarwandakazi ndi umuturage utuye mu mujyi wa Kigali yewe banza mbibwiye hanyuma nk'uko umushumba bivuze aha ntabwo ari ubwa mbere ariko kandi si n'ubwa nyuma nahamagariwe gukorera Imana kandi niba hari ikintu kiryoha no gukorera Imana Imana duhamagaye tutadepoje ariko abantu barabikinisha ntabwo yigeze tubaza imyaka zika abantu barakaye de ntabwo yigeze tubaza akarere Haleluya! Pande zose urahari Imana. Pande zose urahari Imana. Pande zose urahari. Abacuranzi bari he. Pande zose urahari. Uhutisha ingoma. Imana. Pande zose urahari Imana. Pande zose urahari Imana we. Pande zose urahari Imana. Pande zose urahari Imana. Oh, ubana n'abantu mu Kigali, ukabana n'abantu bavuye mu ntara. Pande zose urahari. Amasharihe niba mutananiwe. Pande zose urahari. Abazungu ikabana n'abazungu zayi haleluya kanga subiremo ni imana ibana n'abazungu ariko kandi ibana n'abazunguza haleluya ibana n'abafite abana benshi ariko kandi ibana n'umuntu utari wabyara yego mana duhamagaye idapimye uburebure Yesu we iravuga ngo bagasongo nibase nabantu baresha nabanyira pasika nabaresha nawe twese iravuga ngo ni munsi yego maze Yohana nawe aherutse kwandika ijambo riryoshe aravuga ngo bakundwa turabana b'Imana aravuga ngo ko tuzasa ariko Kristo niyerekenwa tuzasa nawe Yesu we umwana umwana noneho w'Imana umwana bafite umunane tabura minirivare abayanditswe mu gitabo kiranga mimerere ye ndashimira Imana yatugize abana bayo
turaba na bimana yego dutandukanye n'ingurube dutandukanye n'inka ibazaga kwavu twavukiye rimwe barakariye nahinka bakundwa turabana bimana ari kuko tuzasa ikurerekanwa bene data icyakora kuri hafi tumenye ibyabaye kuba kera nukuri atangiye umurimo nina iza usohoza iyakuye Yosefu mu rwobo bene se batarapfa nina ikiri kumwe natwe iyahaye Dawidi kubaho Sawuli atarapfa umenye ibyabaye kuba kera natwe bitugezeho nukuri atangiye umurimo nina iza uso yabwiye Aburahamu ngo nzaguhindura ubwoko titaye kuri skotera vuze kinyaruhengeri vuze ngo kuri sko kandi mwebwe muravuga ngo kuriso ndagerageza mvuge mu Kinyakigali iyabwiye Aburahamu ngo nzaguhindura ubwoko titaye kuri papa wawe Tera iyo niri kuvugana nawe ititaye huvuka haleluya iyabwiye Esther ramubwira ngo nditaye kuri fups titaye ko muri hatari wa Esteri we nzaguhindurira amazina ubundi Esteri kera yitwaga Hadasa Esteri papa na mama bari baramwisi Hadasa byakomokaga ku giti cyitwa umuhadasi iki giti impamvu papa Esther yari yaramwise Hadasi amwitirira iki giti ngo cyarangwaga n'ibintu bigera kuri bitatu icyambere iki giti ngo cyagiraga umuzimuremure wamanukaga ukarenga ubutaka ukadaha amazi yo hasi iki giti ngo ntabwo cigera gitinya ibihe igihe cyose izuba ryaravaga ibindi biti bikuma ariko cyo kuko gifiteho kivoma ndafashijwe haleluya ndafashijwe haleluya kubera ko gifiteho kivoma ngo ntabwo cyakangwaga nibi uko niko umukristo wahamagawe n'Imana adakangwa nibihe twe dufiteho tuvoma badutega iminsi bagasanga twavomye bakaba bati none asarangira uyu mwaka baramutenga bagasanga twaravomye Teshiless enterprise. Hallelujah. Bakavuga ngo azafata byaye tukaja gusenga tuvoma tukabya. Hallelujah, hallelujah. Bati byararangiye tukadaha. Hallelujah, hallelujah. Bagatungurwa no kutubona duhora dutoshe. Yego. Ibiciro bikazamuka tugatoha. Yego. Tambara zikaza tugakomeza tugato. Ha! Bakavuga ngo baduhaye amezi turi i Kigali bagatungurwa no kuba twahabonye gakondo none uyu munsi wo mfite n'imodoka aho irasa n'iyi myenda nambaye
Umfitimodoka. Nako. Noneho rero. Ndashimira Imana. Yashizeho ababyaza b'amasezerano. Yego. Ibyo Imana yakubwiye hari umuntu izabinyuzamo. Haleluya. Haleluya. Tama modoka ari mu ijuru. Tama faranga ari mu ijuru. Amafaranga ari hano. Yego. Itwara rike. Uwo muri kumwe Imana ishobora kumugira umubyaza w'amasezerano. Apostle Mignoni aherutse kumpamagara arambwiye ati mfite igiterane nshaka kubwiriza I Musanze. Arambwiye ati wanyeme arampendahenda. Wambabarira ukazaza. Nanjye namubwiye nti nzaza. Ibaze mvuga ngo sindajyayo. Hari kubura umunsi umwe ati wanyemerera ko ari mwebwe mwatuye I Musanze. Ukanyingingira sheri wawe umutware wawe ubu sinke muvuga mu mazina ni sheri maze aherutse kuvuga ngo yahenze mama ngo ashaka gusubirisha ngo akajyana izindi ngo ariko rata nanjye ndi kubibona aho gusaza ndi kuba muto Ubu mfite abantu bari kumwe bati wanyemerera nkazaba marene mbese ba marene babaye benshi urumva arambwiye ati wanyemerera ukambwira umutware ko ari we uzi Musanze akadushakira hoteli nziza none wakagenda mbere akazaja kuyidutegurira naho kumbi ashaka kudukorera surprise Oneho umva kundi Imana izi gutegura abakozi. Imusanze aho twasebeye. Imusanze aho batuzi. Imusanze aho nakoreye Imana ngenda n'amaguru. Imusanze aho natega gutugare twijana. Imusanze abariho bampera imodoka. Je kukubwira ngo ibyo Imana itaraguha irabigutwaje. Yego. Aba bantu ko batanyumvise ndabagira. Ibyo itari yaguha irabigutwaje. Ni Imana ishoboye byose. Bantu zibaramanuraga bati niko kutari gukora perime. Kavuga ntereka babuze ibyo bavuga koko. Bati ko tubonye imodoka igutunguye eba hari umuntu watunguwe ni nyirapasika twarabibonye narareze ariko yaramarira ibyishimo ko namaze igihe ndira marira y'umubabaro ariko ndashimira Imana kandi namwe ni muhumure aho tugeze hararutaho twahoze nawe subiza amaso inyuma umeze uyu munsi siko wahoze ni Imana ihindura amateka Imana ireba mu nda y'ingumba ikabona mu ishyanga muyikomera amashyi mperutse kubwira abantu ndababwira ni ndashaka gukorera Imana kayimara umubabaro abahanuzi b'ibinyoma bahitera iyi Imana ntabwo igira inzika irazirikana Mana ntabwo igira inzika barokore mutegereze ibyo yavuganye nawe izabikora
wowe komeza uhagarare aho mwavuganiye. Buriya Imana ihagarara ku mukiranutsi. Call a price now. Kandi ijambo yavuze irindi bihe nibihe. Nta misozi ihagarara imbere y'ijambo Imana yavuze. Nta speed govern ifata ijambo Imana yavuze. Nta Sofia ifotora ijambo Imana yavuze. Nta muhanga mu kuyobya wayobya iby'Imana yavuze. Mana yacu irashoboye. Oya, utananiwe wese ayikomera amashi. Turi guhinga mu butaka bwera. Ubutaka turimo burera. Mwanyumvise. Todene hazi. Ndashimira Imana itaturebera muri kavukire. Ndashimira Imana itareba aho twavutse, ahubwo igaha agaciro icyo tuzabacu. Amen. Muracyari hano? Mwarambiwe? Yereka dusome ijambo ry'Imana. Narimba kumbuye kandi rwose kunda abantu b'Imana. Kunda abantu b'Imana. Twageze mu gakiza dusanga ari cyo kigondera buzima. Muranyumvise? Abadafite imiryango tubona imiryango. Abari barajugurunwe tubona agaciro. Muririmbye yararirimbye ngo icyambere Imana nabwe ibesha. Wakwereka ibyo inzobo Imana igusimbukije. Mbonye inzobo zigera kuri eshatu Imana igusimbukije. Hanyuma nyuma yo gusimbuka izo nzobo, mbonye marayika aguhereje kado iremereye. Mana irambwira ngo hirya yo gusimbuka izo nzobo, cyane ko ari Imana izigusimbukije. Abari bazicukuye bo bari barekereje. Nyuma yo kuzisimbuka wakiriwe n'amaboko aremereye kuruta yakujugunye. Amaboko akwakiriye aruta yakujugunye. Pano uyu buhanuzi bukomeye ubyumve ko Imana irambwiye ngo irashaka halebotre de daizeni kukubwira ko ibyo yavuganye nawe yanditse ikongera igasinya. Imana irasinye. Abantu bagiye gutungurwa n'ubuzima ugiye kugeramo. Abantu bagiye gutungurwa. Niba hari umuntu ukomeye telegonesansi akomejwe n'Imana, ni wowe. Hari abakomezwa n'imiryango, imiryango yarangira bikarange, ariko ukomejwe n'Imana. Imana yibutse ukuntu wanyagiwe, wakubiswe, wahuye n'ibikurusha n'ibikuvuna. Imana yambwiye ngo iguhuhiye mu ngata. Muraho. Ni Imana ishoboye byose. Umuntu akajya kurara muri hoteli atagiye gukora ibya, ahubwo agiye kuramburira Imana amaboko. Imana. Umuntu akurira indege nta mwene wabasuye. Nanjye nari ngiye mu butumwa bw'akazi ka papa wo mu ijuru. Haleluya! Haleluya! Karyama nkaruhuka kagende. Kavuga ariko Mana wanciye iki? Ndashimira Imana itarobanura ku butoni. Nta mashuri ariko Mana. Mureke mbabwire. Ni Imana yomora inguma. Haleluya. Igafata icomoro kiruta igikomere. Wakomeretse ikakomora. Ntabwo nari nzi ko naryama ngo nsinzire. Sinari nzi ko narara mu nzu itari
kuva sinari nzi ko naryama abana bari kwishuri nabyaye umwana wa mbere mburi cyo mwambika ndi imbere y'Imana ndahera mwana w'imfura mburi cyo mwambika musaza wanjye dukurikirana ajya mu isoko arambwira ngo humura Imana izakugirira neza ajya kungurira imyenda y'umwana byaye umwana wa kabiri mubyara bambaze mbura amafaranga yo kwishura 800 umutwara arambwira ati ndagukunda ariko nta kindi nakora arambwira ngo reka nkubwire kugira inama ya nyuma arambwira ngo toroka ibitaro twabuze 800 ndatoroka ngifite igisebe maze iminsi ne bambaze ntaho naje kwiyomoza kuko nari nagentorotse Manira nyomora bakaje bakoresha ubuki n'isukari Imana ingirira ariko rebu nyira pasika uwo byagenze guco ni utuye Kigali izina rye niryo ryazamutse ngo ndi mu gihe cyanjye tabwo ari njye uriho ni Kristo uri muri njye Hallelujah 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 tuvuka ku mugore muto mu rugo kwa papa papa agiraga abagore benshi mama niwe mugore muto ntabwo iwacu akagombye kuva ubwami ariko ndashimira imana yanyuranyije amaboko ahari ubwami bwa satani uyu munsi yica ubwami bw'imana yongezano nkabona abakomya amashi nkumva bari ndavuga Kristo we wanciye iki umuntu akicara agatekereza kuri nyira pasika akamugura imodoka miliyoni 8 n'igice kamereza kontake Imana nzayikorera tabwizigera yicuza ntabwo izigera yicuza ntabwo igisubizo kizigera gituma nakorera Imana Imana itanga ibisubizo byo ntago bizana Imana nzakorera Imana nta kintu na kimwe cyatuma nakorera Imana nta kintu na kimwe Imana izakomeze kunshoboza igihe cyose mpora nibuka amateka nawe nkwifurije guhora wibuka amateka iyo wibutse amateka ntiwica amategeko njya nibuka njya kuvumba umuceri ngasezera inshuro zirenze 10 kugira ngo bangarure bampe umuceri ariko uyu munsi ngo sindi kurya umuceri ngo ndi kuri regime akakanya ngubwo ngo nshaka kugabanya ibiro rekeraho kwiheba ibyitari yaguha irabigutwaje ni Imana yica amagambo bavuze igashigikira ico yavuze cambere Imana yacu ndibesha oya ica kabiri girimbaba ica gatatu ijambo yivugiye ubwayo Uri mana yo kwizerwa, uri
Imana ni Imana ishoboye byose. Mureke dusome ijambo ry'Imana. Ndabakunda mwese kandi mbifurije guhura n'iby'Imana avuganye namwe. Muhumure twahisemo neza. Ni umugabo udaharara ngo hararukwe. Ni umugabo utumva amabwire. Byo bakuvugaho ntaco bizamara kuko ntiyumva amabwire. Niba hari ikimana yakubwiye uyu munsi utuze ushire mumu. Ariko nzagaruke nkankunze cyane. Tera haleluya. Ta kote deny ta ndwara idakira uzigera urwara. Amen. Diabete, cancer, ariko mana we. Bonye umuntu azanye isaha nini araza araguhereza. Ngiye kubona mbona muri ya saha handitsemo ngo urukingo rw'indwara zidakira. Haleluya. Ntabwo uzicwa n'impanuka. No. Hari umumotari wari ukwitambitse kagukoresha impanuka. Uyu mumotari yari atumwe na shitani kugira ngo amaguru yawe yangirike, ariko Imana irambwiye ngo ayo maguru yabyiniye Imana. Ntabwo azacika. Uwo muri kumwe Imana irambwiye ngo ikoze igitangaza ku buzima bwe. Irambwiye ngo wari uri ku ntebe y'igisuzuguriro. Imana izi kureba iteretswe, igukuye kuri iyo ntebe y'igisuzuguriro, ikwicaje ku ntebe y'icubahiro. Imana irambwiye ngo igukuye ku gasozi k'umuruho, iguteretse mu butaka bw'umugisha. Munyemerere turambure Bibiliya. Ndabakunda. Ndimo mbona marayika hano mu iri teraniro, buri wese ari kumuhereza urupapuro, ari kumubwira ngo ngaho andika ibyo ushaka, ndaje nkuzanira igisubizo. Buri wese marayika ari kumuhereza urupapuro, hanyuma nkabona rwa rupapuro ruhise ruhesha agaciro izindi mpapuro zose. Igitabo cya kane cy'amateka, igitabo cya Rusi, ibice igice cya mbere, turasoma umurongo wa 16. Muranyemerera tubirindukeho gato, dusome no mu bice bibiri umurongo wa 11. Rusi igice cya mbere umurongo wa 16, turaza gusoma no ku mu bice bibiri umurongo wa 11, page 256. Ariko abantu mwateranye Imana ibahe umugisha. Rwose ndi kubona kamera. Kamera.
kamera nini cyane iruta izi ngizi muri kubona mbonye iri kugera kuri buri muntu wese hanyuma numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana irashaka kwifotozanya n'umuntu wese wicaye mu iteraniro Hallelujah, Hallelujah. Witware neza Imana yururutse ngo mwifotoranye Amen Kandi iyi foto izahora imbere y'Imana Ntabwo inyagirwa ntifurika ntibayiba ihora imbere y'Imana Imana yireba yarangiza ikibuka uyu munsi Ego Muraho Dusome mu izina rya Yesu ndabakunda gusa kandi rwose utabakunda yaba afite ikibazo gikomeye kuko mbonye marayika ari gutanga n'amavuta ngo abantu ngo nibisige kabone ibikomere biri gushira kabone abantu bari gucuruza abantu b'Imana Imana irabibutse Imana irabatabaye mumaze iminsi mukakaye ariko Imana buri wese muhuje n'icyo akeneye Amen Bonye indwara ziri gukira Bonye turi guhindurirwa ibyiciro Ha mbonye turi guhindurirwa ukunzwe n'abanyamahanga bakwitayeho Imana isutse umugisha wawe unyuje mu banyamahanga batitaye uvuka batitaye iki ngiye kubona mbona abantu baragwerekeje ku kibuga cy'indege ujya hanze utagiye kwivuza ahubwo ari amasezerano yawe ari gusohora ugaragiwe nk'umwanya bona biri kunyura kuri YouTube mani irambwira ngo muteretse mu masezerano ye uyu mwaka utararangira haleluya haleluya dusome kadusome mu izina iminota bampaye si ubu ntirangira ehe haje ubwo ehe ninde warugiye kunsomera ndahari eh ngasoma ariko nanje nzi gusoma Nacereka nanje ntwari uwo mugisha. Mani guha umugisha. Amen. Kandi. Mbonye umuntu ari kuvuga ngo inzu ngo ivemo ngo ugiye kwinjira muri inzu nshasha ya etage. Noneho iyo etage mbona hari piscine mbivuze neza ra. Bona hari akajaride keza hariho na bya bindi abana bakiniraho haleluya haleluya bona utwana turi kwicunda kuri ibyo ndi kwimuka vuba ntabwo mbizi haleluya numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mumbwire ngo muhaye inzu nziza abantu bazajya baza kureberaho pura Bonya paritse ikimodoka cyiza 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 numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mumbwirire ngo ngiye kumuha nongere muhe komeze muhe kugeza ubwo nawe abaye umuterankunga w'abandi hazodwetizo onehovi prizine Hanyuma Imana irambwira ngo kandi ibyo ntibizatumagwa ahubwo akomeje kunyuba hano mu bisu Haleluya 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 Gahosomo Reka dusome mu izina rya Yesu Rusa aramusubiza ati Winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira kuko aho uzajya ariho nzajya kandi aho uzarara ariho nzarara Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanje. Imana yawe izaba imana yanjye. Amen. Ho! Ari komanda we. Aho uzagwa niho nzagwa.
aho uzagwa niho nzagwa bahampambe ntihazagira ikizantandukanya nawe atari urupfu uwiteka ntihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu uwiteka azabimore ndetse bikabije umurongo wa 18 umurongo wa 18 abonye yuko amaramaje kujyana nawe arorera kubimubwira amen amen dusome ibice bibiri umurongo wa 11 ari ijambo rivuze ngo Bowazi aramusubiza ati bansobanuye neza ibyo wagiriye nyoko bukwe byose uheraho umugabo wawe yapfiriye kandi yuko wasize so na nyoko n'igihugu wavukiyemo ukaza mu bwoko utaruzi 12 uwiteka kwiture ibyo wakoze ugororerwe ingorano itagabanije n'uwiteka Imana ya Isiraheli wahungiye munsi y'amababa ya nakire neza ijambo ry'Imana tujye kuganira ku ijambo rivuga ngo kumenya guhitamo neza kumenya guhitamo neza bahaye ikaze mu ijambo ry'Imana kandi ndimo mbona buri wese yakira umuzingo aba bantu turi kumwe bose mu iteraniro Imana ibigishe bibiliya Imana ibigishije bibiliya ko mbonye umuntu aduha umuzingo buri wese karya akongera kuza kongera karya Imana irambwira ngo buri wese imwigishe bibiliya iyi ni inkuru ndende nshaka kuvugaho mu gihe gito umugabo witwa Elimeleki yaratuye ahantu yitwa I Betelehemu hanyuma inzara iza gutera I Betelehemu iyi nzara ni ya 10 yabayeho na mfite umwanya muto tuzongera kwaganira mfite umwanya niyo mpamva ari igitabo cy'amateka hanyuma uyu mugabo witwa Elimeleki kwihanganira inzara biramunanira kandi Betelehemu arasobanuka ngo ni mu nzu y'imitsima kwihanganira biramunanira abwira umugore we witwa Naomi aramubwira ngo nibasuhuke bajimo wawe bari bafite abana b'abahungu babiri uwitwa Maharoni n'uwitwa Kiliyoni hanyuma rero Naomi ntabwo yari gusuzugura umugabo we birangira Naomi akurikiye umugabo bageze Mowabu Mowabu na havumwe hafite amateka mabi hanyuma bageze Mowabu Elimeleki ahunze inzara agiye Mowabu ngo hareze agezeyo bibiliya igereranya imyaka 10 arapfa yahunze inzara ahuriyeyo n'urupfu maze gupfa abahungu be baricara babwira mama wabo ati ntitwaheranwa n'agahinda umwe arongora uwitwa Rusi undi arongora uwitwa Urupa hanyuma nabo gekiza kugera barapfa ariko Rusi mu gihe gito yamaranye n'umugabo we yakibyaje umusaruro yaganiriye n'umugabo we mu gihe gito ntiyarangara avuga ngo muri iki gihe ndi kumwe n'umugabo nkwiye kukibyaza umusaruro akajya abaza umugabo ati mbwira amateka y'iwanyu mugabo akamubwira ati iwacu ni Betelehemu hateye inzara ariko nubwo hateye inzara hitwa mu nzu y'imitsima kamubwira ati wacu wasonze uyu munsi ariko ejo ukarya kuko ni mu nzu rusa agahita bibika mugabo akamubwira ati maze rero twebwe turi n'ubwoko bwahawe umugisha rusa akabara bibitse orupawe igabanye n'umugabo cyamupfiri ubusa ntiyigeze amenya amateka agendera mu kigali
bene nkabo turabafite udashobora kumubaza iyava ngo umubwire ngo amenye yajya mbese yibere mu rungabangabo kandi nubundi urupa birasobanura umusubira nyuma hanyuma rero Rusi niwe nashatse kuvugaho cyane mu gihe gito yakibyaje umusaruro igihe cyawe ntuzemere ko kigupfira ubusa Imana ikuzanira igihe kugira ngo wige kandi uvemo uri umuhanga hanyuma bombi bitwa bapfakazi ariko Rusi cyamurushaga yarabitse amakuru afatika nisibabona dusa nabandi ariko twebwe dufite amakuru afatika kubera ikituzi bizaba kandi bitaraba ndafashijwe twebwe tuzi bizaba kandi bitari pya hanyuma Naomi ibyago bimubayeho naribajije ndavuga ni kubera iki Elimeleki yapfuye abahungu be bombi bagapfa Naomi ntape Naomi yarashanwe ntabwo yari yagiye ndashimira Imana izi ko turi mwisi ubu butaka twirirwaho Imana izi ko ari kibuga cya Satani nubwo bimeze gucyo Imana iduhagararaho niyo mpamvu muri imbya arimye ngo nyura mu misozi kanyura no mu mataba aravuga ngo hose niko handusha umutima ariko asoza avuga ngo nsaba Uwiteka kugira ngo amfashe ndashimira Imana ko izi ko turi mu isi izi abajanwa izi n'abagiye izi ko tugerageza uko dushobo humura aho utuye Imana irahazi ntabwo guturana na ntuza bizatuma kurimbuka kwe nago bizatuma urimbuka aho baburiye niho tuzabonera umugisha aho baguye twebwe tuzahacika kuko dufite amakuru muraho batwibaza ariko barahebye ahirwa cyaniwe n'Imana yako kuwa cyaniwe n'Imana iranamwenyekereza ko twatewe mu rugo rw'Imana tuzashishira mu bikari byayo kagasura dufite ni Yesu ibyishimo dufite niye kibaza ariko barahetse ahirwa uwacaniwe n'Imana urekera ko Naomi abaririza amakuru bati iwacu ndahazi nubundi umugabo yanzanye ndashaka reka mbaririze menya amakuru y'abaharindiriye urumva umukristo mwiza menya amakuru y'abaharindiriye ngo agire umugisha wo kumenya amakuru kw'abantu bihanganiye inzara y'i Betelehemu bari kurya ko Imana yabibutse ko heze Sayiri nawo maravuga ati reka ndemeshe inama y'umuryango gusa sindababwira amakuru y'iwacu kuko nabamo wabukazi arabicaza arababwira ati muzi ingorane nagize namwe mwarazigize mwapfakaye mukiri bato murabona ndashaje kandi mukeneye abandi bagabo nari ngize ngo mbasezereho nikomerezi wacu uwitwa Rupati nibyo koko mabu egera hino ngo usome ahita rinibati dore umwana uhiye dore umwana ukeye dore umwana sha
asoma nyirabukwe Naomi ababwiye Rusi ati urabona ko muka mugabo wanyu mujye musoma bibiliya arasigaye nawe ukwiye gusigara Rusi ati ngwiki Naomi ati nyine muka mugabo wanyu arasigaye Rusi nibwo yahise amusubiza aya magambo badusomeye aramubwira ngo mawo winyinginga kugusiga ngo ne kugukurikira namenye ko Imana yanyu ikiza umuruho njyewe mfite amakuru abantu mufite amakuru ntimuzabe uko abandi babayeho bamwe bazacogora ariko abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakore nukuri tuzabaho kandi tuzasuzugura ibya ababiryamamo ababigotomera twebwe dufite amakuru ko abantu birinze ibyaha tuzabaho neza Mani guha umugisha arangije aramubwira ngo njye mfite amakuru njyewe igihe gito namaranye n'umuhungu wawe ntabwo nagipfushije ubusa aho uzagwa niho nzagwa Imana yawe nizaba Imana yanjye Mani itareba kavukire Mani itita uko twavutse nushaka kuba waravukiye mu kiraro nushaka kuba waravutse mama ari muri kabari icyo uzaba cyo kiraruta huvu aramubwira ngo Imana yawe itareba kumoko iyo ngiyo nizaba Imana yanjye nagira ikizananukanya nawe hatari urupfu witeka zabimore ndetse bikabije Noma aramubwira turacari muto Rusi aramubwira ati ndabizi ko idahamagara abakomeye ahubwo ikomeza uwo yahamagaye kandi ndafashijwe nyirabwo aramubwira tuzakenera umugabo Rusi aramubwira ngo iyo nkurikiye irusha agaciro abagabo nitanga abagabo ariko abagabo ntibazana imana abagabo haleluya imana itanga abagabo ariko abagabo ntibazana imana imana itanga abagore ariko nta mugore wakuzanira imana teshole hez haleluya samuri biganza kwasomye ngo abonye yuko amaramaje kwifurije kumaramaza mwisi dufite ibiduci intege satana agenda kwereka ibihanga byabo yiciye mu nzira akakubwira kutabishoboye uzamubwire ngo iyo nakurikiye nishoboye nubundi nje sishoboye kurikiye Imana ishoboye Satani nakubwira ngo urabona utagiye kumwara uzamubwire ngo nubundi navutse utabigize mu ruhari nakubwira ngo ikigari ntuzahashoba uzamubwire ngo no mucyaro nta simiye yawe nariye tapura yawe nabonye hoshe nakubwira ngo dore ufite umwambaro umwe uzamubwire ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye ko niko Yobu yasubije inshuti ze baramubwiye bati Yobu urarangiye abana bashize umugore akuvuyeho ubwo suri kubona ubuzima butarangiye arabwira ngo hoya hoya haracari ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa kirongera iyo cyatemwe iyo datole size kitaranduwe gipfa kuba kitaranduwe gipfa kuba cyatemwe gusa Imana iguha umugisha niba Imana yari yarabimbwiye gipfa kuba kitaranduwe kabone nubwo abantu bagikandagiraho bagiye gufungara se ntabwo bituma kidashibuka
kabone nubwo mu cyaro bagishiraho isuka bagiye guharura isuka kabone nubwo abantu baza bakacicaraho bibeshe bagize ngo ni intebe iyo kitaranduwe ko rero muri kumwe mu kiganza umumbwire ngo hirya y'ubuzima twe dufite ubundi buzima nababwiye kiriya giti papa wa Esteri yitiriye Esteri babwira ko cyagiraga umuzi hari ikindi cya kabiri iki giti ngo cyabaga hagati y'ibindi biti bifite amahwa igihe cyose umuyaga wahuhaga ibindi biti byakikubitagaho bikakijomba ya mahwa ariko kubera ko gifite aho kivoma ntacamahwa yagitwaraga dufite amakuba impande zose ariko ni muhumure haleluya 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 banabwiye Yohana ngo nzahuba ko ari intebe y'ubwami bwa Satani ndashimira Imana iturindira aho ubwami bwa Satani butuye ukatureba ariko ntibugira ico budutwara haleluya ukatureba tugatumbirana nabwo ariko ntibugira ico umusaraba ni wo bendera ryacu twabakijijwe twemeye n'isoni za ni utubeshereza murekera yewe dusoze ko ndi kubona mutagifashwa noneho rata icyo giti ngo cyagiraga n'ibibabi byinshi igihe cy'izuba cyo cyahoranaga igicucu haleluya hanyuma rero ngo abonye yuko amaramaje kwifurije kumaramaza bakaguca intego ukamaramaza kabubwe bati so kuje kwa mushumbaruna ukavuga uti ngewe ndabizi kwitorera ririmwe ari rya Kristo ukamaramaza tuhora urahinduranya amadini nkuri guhinduranya imyambaro muraho turacyari kumwe muri korari bakwimba mikoro kuvuga ati nahamaga nubundi navuye mu nda nta mikoro mfashe Fugushwe nuko bataguhaye mikorofone ngahango nanje se bama mikorofone ngo ndabahigamira gute se uri kubahigamira ijuru barifite icyangombwa cya burundu icyangombwa gifitwe niyaduhamagaye ni imana itagira indi mana bibangikanye n'umwami udategereje amatora uwo niwe twakurikiye haleluya tuzigera ugushwa n'umuntu iyaguhamagaye niyifite icyangombwa cya burundu umuntu nakubwira ngo bayi uzamubwira uti higamira imana yanjye ikore bunda kwe guhigamira imana igakora kubera iki yatera Imana icyugazi nahigamira Imana ikore nagusezerera mubwiye Imana itanga abantu turacyari kumwe ntabwo babwibihe humura Yesu ari ku ngoma haleluya haleluya hanyuma ngo barajyana rusa agenda ambaye udukweto tuvuga ngo kuko umwami Imana izantabara nico gituma tamara agatambara kubise muzi kuntu kavuga kavuga ngo hahirwa bafite mu mutima inzira zijya siyo niyo bageze mu gikombe kitwa ba kirabahindura baragihindura ntabwo hahirwa abageze siyo ahubwo hahirwa twe tugifite mu mutima inzira abageze siyo ni sibo bahirwa ahubwo hahirwa twe dugifite mu mutima inzira zijya siyoni ngo bageri Betelehemu abantu bati
mbena wo na wo mata mazina yarahindutse kigeragezo gitinze ku muntu gishengura umutima ariko ikigeragezo tagize mu ruhari kigusigukira inyanga mugayo ako kantu kandiki iyo kimaze imisi gishengura umutima ariko kandi kigeragezo tagize mu ruhari kirangira ukiri inyanga mugayo umva ico nakundiye rusi nk'umukobwa kumuma muhagurutsa ziyagi buryo umuntu ziyagiye yirinda gucogozwa n'ibyabonye yagezeyo yirengagiza iwabo kwasize heze aravuga ngo nubwo iwacu hari heze ariko hanyise izina ribi uranyumvise hahanze hareze ariko hatwise amazina mabi nubwo heze hanyise izina ribi aravuga ngo kubera ko nzi icyo nshaka nkwiye guca bugufi aca bugufi ngo ahita ajya guhumba avuye iwabo byeze niko bimeze uru rugendo turimo rujya mu ijuru umuririmbyi yararimbye ngo bakundwa inzira irafunganye buriya inzoka niyo mpamvu Yesu yatanze urugero avuga ngo mugire ubwenge nk'inzoka kandi muzabe nk'inuma zitagira amaho inzoka iyishaje iragenda ikihisha yarangiza ikamara iminsi irindwi itarya ikiyima ibyo kurya ikavuga ngo kubera ko nshaje ngomba gushaka ubundi buryo kugira ngo isi n'abayo batamfatanya n'ubusaza ikagenda ikiyima ibyo kurya muri iyo minsi irindwi iragenda igashaka ibiti bibiri bifunganye biri ikagenda ikabinyuramo ahantu hafunganye ikemera kubabara kubera iki irashaka gusohoka yasize ikibiri gishaje ifite undi mubiri amahwa akayijomba ikavuga ati nubwo amahwa ari kunjo ndabizi ko ndi gusiga iki kibiri gituma nsaza gituma nasambana gituma nakwesikoroka reka ngisige ikiyemeza ikihanganira makuba kuko izica ishaka iyo inyuze muri ibyo biti ihita inyuramo cya gihu cy'inyuma kigasigara hakava mu inzoka y'umusore nibwo bavuga ngo kwiyuburura mbivuze neza uko ngo niko n'ikizu kimeze ikizuyo gishaje kiragenda kikihisha amezi atandatu cyarangiza kigashaka ahantu hari ubukonje cyane cyane ahantu hari urubura kikagenda kigakubitamo umunwa uko kiri gukubitamo umunwa kwa gusaza birarangira kikongera kikaba umusore uko niko umukristo ujya mu ijuru atari adakwiye kwemerwa gusazishwa n'ibyari byo byose muranyumvise asize iwabo heze aragiye aca bugufi arahumba muri uko guhumba hari umugabo witwa Bowazi ngo niwe wari ufite umurima munini aho ngaho kandi Bowazi birasobanura ngo muri wewe harimo imbaraga hanyuma ngo yagiraga abakozi benshi hanyuma Rusi abwira abakozi abasaruzi ababwira ati mwanyemerera ngahumba ati nta kibazo n'ubundi humba ubundi si guhumba uragwiza ngo igihari guhumba ndagira ngo nguhanurire nkubwire ko aho Satani yari azi kugiye gukorerwa n'isoni aho ni Imana ishize ubutabazi utabawe bose babireba ababonye utanga iruhumba batungwe no kubona ubaye nyiri umurima uyu murima duhumba muri mwakantu haleluya bitangira babona nta rugenzo bikarangira babona tuja turikiya bitangira babona twambara bodaboda bikarangira babona twambaye shinga iby'Imana ubundi bitangira ubona nta shusho ariko birangira ishusho igaragara iby'Imana bitangira ubona bidakomeye ariko birangira biko haleluya haleluya mubwira bati nubundi humbura abona ikize
Rusa hombari kuririmba ati ntumpiteho mukiza. Umva uko nganya. Ubwo genderera abandi. Nanjye ntunsige. Igihe ari guhumba Imana igera kuri Bowazi. Namubwira ati ija gusura abakozi mu murima ntabwo yeruka kubasura. Bowazi aramanuka. Ngo aho kugira ngo abone abakozi yangaje ngo abone umuntu uri guhumba. Uwo ndafashijwe. Aho kubona abakozi yangaje ngo abone umuntu uri guhumba. Komana we. Ah ntabwo ubutayu bukura hica Imana yavuze. Ubutayu ni inzira itugeza mu by'Imana. Gutinda mu butayu ntibivuze ko tutazagera Kanani. Ha ntabwo ubutayu bukuraho Kanani, ahubwo Kanani yo yibagize ubutayu. Vuga ngo amen. Kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mugihe barokorewe. Abakozi yangaje amaranye iminsi nabo abona umuntu mushasha w'umunyamahanga kazi. Haleluya. Abaza umusaruzi ati niko uriya muntu uri guhumba uriya. Umusaruzi ati nyine urahantu umumo wabo kazi ngiye kuguhanurira. Iyo uri mu butayu ntubona umwanya wo kwisobanura. Hahidren hari abantu Imana yateguye bagusobanura. Abo ntabwo wabona umwanya wo kurwana n'ubutayu ngo ubone n'umwanya wo kwisobanura. Iyo wisobanuye mu butayu urisobanya. Nta mwanya wabona Imana yateguye abantu bakwiye kudusobanura. Buriya insinzi ryo hari uko wakuvugirije induru ari uvugije n'impundu. Haleluya, haleluya. Niyo nsinzi ryo. Niyo nsinzi ryo. Mu magambo yanejeje Dawidi ni amagambo Sahuri yamwatuyeho. Sahuri yaravuze ngo mwana wa undushije gukirano ni nacyo kizatuma Imana ikomeza ubwami bwawe. Nibaho ari ubuhanuzi buryoha nubwo duhanuriwe n'abanzi. Akakubwira ngo uzabyara ntakiriho. Eh agomba gupfuka byara nyine. Uzacuruza ntakiriho. Agomba guhigamira ugacu. Niba hari iteraniro riryoheye. Haleluya, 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 haleluya. Ndabyemeye nzagaruka. Nta guhendahenda birimo. Ntabwo ngo uwo kabyara we ngo uwo gaheka we. Njyewe ndabyemeye nzagaruka. Erega mani imigambi yawe ku mwana w'umuntu bibiye byose ihora rindiza. Wowe wabahaye Pawulo na Sila wabonye agahinda kayabesi wasuye umwana wa Yayiro. Erega mani imigambi yawe ku mwana w'umuntu bibiye byose ihora rindiza. Wowe wabahaye Pawulo na Sila wabonye agahinda kayabesi
mwana wa Yayiro. Hanyuma Boaz ahita hamagara Rusi aramubwira ati mukobwa wanjye bansobanuriye moje gusoma bibiliya baransobanuriye siweho wisobanuye barasobanuriye buryo ki wasize so na nyoko. Haleluya. Oya niki aramusubiza ati bansobanuriye neza ibyo wagiriye nyoko bukwe byose uhereye aho umugabo wawe yapfiriye kandi yuko wasize so na nyoko n'igihugu wavukiyemo ukaza mu bwoko utazi. Aho tujya hari ikintu hararuta aho twavuye. Yego. Aho tujya aho tujya shelo ho d'intrisine ibi biganza ntibizaburemwa amafaranga. Ntabwo uzicwa n'impsiko. Bonye marayika voma maraso mu mpsiko rambira ngo ntabwo azatunga impsiko itarize. Mana yanze ko bagutwerera impsiko biganza bya Imana yonge kubiha umugisha sina ryawe ryongeye kumenyekana bagutesha agaciro baramwaye bakwikubisa imbere iko Imana ivuze. Haleluya haleluya haleluya. Nari mvuze ngo aho tujya hararuta aho twavuye. Haleluya haleluya. Twahavuye dutambitse ibirenge. Uyu munsi ibirenge biragororotse. Kandi hatugeze tuzagera n'ahandi. Haleluya haleluya haleluya. Imana ni soko idakama ahituruka. Kandi soko ituzura ahijya. Ahatugeze tuzagera n'ahandi. Haleluya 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 haleluya. Tabwe by'Imana bigarukira kuma modoka gusa. Hirya ama modoka dufite ubugingo. Hirya yamazu dufite. Haleluya. Haramubwira tumva rero ntiwongere guhumba. Ko rero muri kumwe mu kiganza umumbwire ngo ntiwongere. Amateka arahindutse. Arahindutse. Tiwongere gutinya umurozi. Tiwongere rwose. Tiwongere kwa ngo wahombye. Ubonye inyungu zitsikamira igihombo maze mimesi. Uhere aka kanya. Urajura yora haramumi. Urajura yora. Noneho. Hari nawe yamubwiye ngo nugire inyota. Uranywa ku mazi bari abasore bavomye. Nababujije nababwiye ngo ntihagire ukubuza. Dufite Imana ikorera mu itegeko. Irategeka tugatura mu itongo ry'ukwanga. Irategeka kugatura mu biganza by'uwavuze ngo dushingira bakiriho. Turya igaburo baravuze ngo ntituzarirwa. Imana yacu ikorera mu itegeko. Kandi igihe cyo kurya n'ikigera. Ntabwo uricara n'abakozi uraza dusangire. Ari naho yamubwiye ngo ntuzasubire guhumba mu yindi mirima. Aha ngaha. Aha. Rusi ngo arayora asangira na Bowazi. Ngo atashe yahuraga n'abantu batuvuye hati mvuye gusarura. Ngo agere kwa nyirabukwe ati ni mu murima wande.
hirwa hahirwa wakwakiriye niko nyirabukwe yamubwiye. So trade nas byarangiye Rusi aho kuba aho guhumba gataha ahubwo bibibye biba ibye. Aha uri guhumba niho dusaruriye kandi ni byacu ni byacu numurage Imana duhaye. Amen. Amen. Boaz aramukunda babyarana uwitwa Obedi Yesu we. Haleluya. Buriya Dawidi akomoka kuri Rusi. Reka nkubwire. Noneho Orupa kubera guhitamo nabi Goliyata akomoka kuri Orupa. Iyo niyo ngomo. Eh, burya Goliyata akomoka kuri Oruba. Iyo Orupa iyo hisemo nabi ubyara umwanzi w'abantu b'Imana ubyara umwanzi w'abayisiraheli. Ariko turashimira Imana yashigikiye Rusi wahisemo neza akabyara Dawidi kandi kuri Dawidi ni naho hakomotse igisekuru cya Yesu. Yego. Haleluya. Haleluya. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Orupa ni nyirakuru wa Goliyati ntabwo mwari mubizi. Orupa iyo isemo nabo byara Goliyati. Mahaguruke tubwire Imana ngo dushoboze guhitamo neza. Dushoboze guhitamo neza. Ahabandi bari kugotomera ibya twebwe duhitemo gukiranuka. Habandi bari gucuruza imibiri yawe twebwe turacuruza ijambo ry'Imana. Haleluya. Abandi bari kujya hanze bagatera Imana kwicuza twebwe tuzurira indege tugiye kuvuga Imana neza. Haleluya. Mani himbaza. Shotre do 13 inohana ukuteye intambwe Imana irambye ngo ibigusigingiza bitaya gaciro mwisina rya Yesu. Bonye uri kurira ku meza meza Imana irambye ngo yonge kuba kubuzima kuruta ku mwanzi yari yarabusenga. Kenda wihagarire hari tujye gusenga. Yego. Tujye kubwira Imana ngo dushoboze kumenya guhitamo neza. Yes. Niyo password. Mana turagushimiye. Nimbazwe Yesu. Rakoze kubana natwe. Nimbazwe byinshi. Waratuhamagaye. Ntabwo wigeze utubaza imyaka. Ntiwigeze utubaza karere. Umaze kuduhamagara twasanze ari wowe umubyeyi uheka neza. Uheka impfubyi zikiyumva ko zifite ababyeyi. Uheka abapfakazi ukabibagiza umubabaro. Utoragura umuntu utitaye ku bamujugunye. Uha umuntu agaciro utitaye ku bakamwambuye. Uri Imana ishobora byose. Uri Imana ishoboye byose. Uri Imana ishoboye byose. Nikiza umuntu karande. Uri Imana yica karande. Uri Imana iterura umuntu ukamutereka mu mugisha. Tododo shadow ben. Tugushima iterano ryiza ry'umugisha. Imana irambwiye ngo nimwumve. Ntabwo muzaruhira ubusa. Yemwe abumvishira ijambo. Yemwe abumvishira ijambo bagihumeka we. Imana ibahuje n'umugisha urambye. Bahaye imbaraga zituma musuzugura ibyaha. Muzasuzugura isi. Barinze kuyoborwa nayo ahubwo mwebwe muzayiyobora. Bahaye imbaraga zanone n'izejo hazaza. Kwanye intambara mudashoboye. Ndabatwikiriye isi zabashaki babure. Baheraye umugisha abandi baburiye. Baroko ya kaga kaje rwanya intambara nongeye umubare mwinshi w'abakizwa. Buri wese atega ibiganza muhuje n'ibyakugirira umumaro. Yewe akiri byakugirira umumaro. Ndi Imana ihesheje agaciro umuntu wandikiye Imana. Imana yavuze ngo urwo rupapuro yarusomye muhaye igisubizo.
umuntu ufite icifuzo cya perime imana irayimuhaye uyu muntu watse visa ntasubizwe niyakire igisubizo imana itanze umugisha urambye kandi bahaye imbaraga zituma musuzugura ibyaha imana yubatse ingo zari zisenyutse imana irambwiye ngo buri wese wateranye imwibarujeho imwibarujeho ibibarujeho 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 iravuze ngo igiranye namwe amasezerano atesha agaciro andi masezerano umuntu ufite pasiporo ayizamure n'uyifite muri telefone ayizamure ndagushimiye ko izi pasiporo hatewemo kashe ndagushimiye ko uyu muntu wari ufite randevu yo kwa muganga umukijije ataragira ahajya ndagushimiye ko da pasiporo imana iziteyemo visa asante yesu imana ibahaye kurama mu gakiza barinze kugushwa n'ubusa tagolopen iravuze ngo kuko mwatinze imbere yayo nayitinze mu byanyu tole goshe d'entrais uyu muntu wataye ibyangombwa arabibonye uyu muntu wari ufite icifuzo cyo guhura n'umuntu uri muri Australia imana irabikoze uyu muntu ufite ubutumire bwo muri Amerika imana irabikoze imana ihaye abana bacu ubwenge imana yubatse ubuzima bwacu ihojeje amarira abantu bari bari kurira abantu banzwe n'imiryango abantu bavuzwe nabo bagiriye neza imana yavuze ngo mwakire icyomoro kiruta igikomere mwakomeretse turagushimiye ko aho twahumbye ari naho habaye hacu tugukomeye mu mashi tukuvugirije impundu ntituzakuvaho none n'iteka ryose amen amen reka gihagaze hano hafi reka atari yaza katumushimire muhagaze nta kibazo mikoro ye mwirekeraho reka tumushimire twamukomera amashyi reka dushimire ijambo tubwiye ryo kugaruka n'umwuka umukomfirimye reka dushimire imana haleluya haleluya ntabwo ari ikintu cyoroshye amen amen muratekereza ko ari ikintu cyoroshye oh yeah nyira pasika sindagira umwanya wo kuganira nawe ngo twicare ariko ndawushaka nyuma y'ibi ngibi ndagushaka tuganire aya ntiyawunyima ntiyaza mu itorero ngo awunyime wagewe ibyo ni ibyacu ariko uri umukozi w'imana reka mpanure ubuhanuzi nahawe ndagira ngo muhanurire imana yambwiye ikintu gitangaje ndatangara Imana irambwira ngo ntabwo ubutumwa bwa wari ubwo mu Rwanda hano Imana ikujyanye mu mahanga ukajya kuvuga ubutumwa bubakomeye nagiye kubona mbona agatuti karekare kanini mbona uhagaze ahantu abantu bari hasi abantu bari hejuru impande Imana irambwira ngo ugize urugendo rutunguranye ugiye kurira indege utagiye kuruhuka ugiye kuvuga ubutumwa uzakubita igihe kirenga ukwezi uko kwezi kuzenda gufata nk'ukwezi kwa kabiri ugaruke uzahita wongera ugira ubundi butumire imana irambwira ngo ntabwo uzatura mu nzu iciriritse ugiye kuzubaka inzu ya etaje mu iki gihugu igeretse niyo nzu imana avuganye nawe uzajya winjira muzamuka ama esikariye ubwira abantu ngo ni imana yari yarabimbwiye mbwirwa icya kabiri imana irambwira ngo imodoka ni ntangiye ubuzima reka dushimire umushumba wabikoze minyoni agafungura ubuzima bwawe gutunga imodoka yarakoze cyane ariko igihe kitari kinini imana igiye kuguha ijipe ndende nini nshya nk'uko iri yari nshyashya ntabwo nayibonye nabonye ruhenya ariko ndaza kuyibona imana igiye kuguha imodoka ya miliyoni zigera muri 35 miliyoni muri 35 imana irambwira ngo umubwire ngo kuko yemeye kunkorera akemera guca bugufi akemera ko mutuma akagenda nanjye ngiye gusoza ibyo navuze imana yakubwiye ibintu bikomeye ntabwo urabibona ibi ngibi ni utuntu duto turi guseruka
hari ibintu bikomeye Imana igiye gukora uzabibona. Ikintu gitangaje Imana irambwira ngo bizasoza uru mushumba ntabwo uri umuvuga butumwa. Sinzi tariki bizaberaho, sinzi ukwezi, sinzi umwaka. Imana yambwiye ngo uri umushumba. Iyi evangeliste izavaho uzaba umushumba. Ikintu gitangaje Imana irambwira ayayayaya ivuko ryawe irakurahira ntuzongera kujya gutura iyo wavutse ni Kigali uzava ni Kigali iburayi nuko bizagenda. Imana irambwira ngo ngubwire ntuzigera ukenyuka mu muryango iwanyu harimo umwuka wo gukenyura abantu ariko wowe uzasa imyaka ijana uzayigira uyikandagire mbi ijana uzayikandagiraho uyivuge ngo ijana ndayikandagiye kandi uzaba utari wafataka abantu uzaba utari wunama Imana izaguhakuramo. Umwuka w'Imana arambwira ngo Imana igiye kuguhera abana amashuri donge ibigo by'abana birahindutse umugabo wawe wabonye ibyo gukora byagutse guhera none uyu mwaka niwo mwaka umugabo wagiye gukora cyane natangaye cyane none Imana irambwira ngo Imana igiye kumuha gucuruza amamodoka we agiye kujya hindagura amamodoka umugabo wawe ariko nzamubona yemwe sinari namubonaho hari umunsi umuzamuza uzamunzanira reka dushimire Imana akazamuza. Umugabo wawe ni umunyabwenge cyane ni umuhanga ariko yaciye mu ishuri kugira ngo azumve umuhamagaro wawe. Imana yemera kumucisha mu ishuri yemera kugira iby'imwambura usa naho ubaye amaboko ariko igihe cyageze ngo imugire amaboko imuhindure umugabo nyamugabo agiye kwicara mu bitaramo by'abakira zicara mu bitaramo by'abakomeye kugira ngo muzasaze mufite umugisha wuzuye iciye kuri we iciye kuri wowe hose impande zose igiye gutanga mu mugisha. Reka dukomere Imana yaca amashyi menshi. Imana yambwiye ngo imodoka ni wowe ugiye kujya witwara nabonye perime mbona ubonye perime ubonye perime mbona uritwaye shantu zigera ukora impanuka mu buzima utwaye imodoka yawe usari dusaza. Haleluya haleluya tuzigera ukora impanuka Imana igiye kuguha gutwara imodoka mu mutwe no mu maguru no mu mutima ku buryo umva no mu birometero Imana izagikumvisha ibiriyo ku buryo uzajya utwara ntuzigera ukora impanuka y'imodoka. Reka dushimire Imana ibikoze reka tuyikomere amashyi menshi. Ndagira ngo duheshe abantu umugisha.